Dear friend, this is a chapter 2 in a business statistic. It's about data presentation. I'm back within a new context that is going to show you how it is important to analyze data or to present a data, to know the different ways of present the data. For now, let's start by data array. Nongeye kubaha ikaze muri data presentation mu isomo rya business statistic, aho turebera hamwe icyo imibare cyangwa se icyo kuba twakwifashisha statistic mu buzima bwacu bwa buri munsi, icyo byatwungura. Reka duhere kuri data array. Data array, this is statistical data collected, generally raw data and grouped data. Let us consider the daily wages of 30 laborers in a factory. Hano tugiye kureba uburyo amakuru ashobora kuba collected mu buryo buri raw data cyangwa se mu buryo buri ungrouped, nyine atari mu magroupe cyangwa se atari mu matsinda. Hano baguha tableau cyangwa se uragenda ugacollectinga amakuru. Ikigaragara cyo iyi tableau yacu irimo amakuru ajya anyuranye, cyangwa se reka dukoreshe ijambo imibare igiye inyuranye. Ntiwamenya ngo gutyo umunini ni uwuhe ngo umutoya ni uwuhe bitewe n'ukuntu itonde. Turabona ni 80, 70, 55, 50, 56, 65, 40, 30, 80, 90, 95, 75, 35, 35, 70, 80, 85, 82, 85, 85, 85, 86, 55, 65, urabona gutyo iri arranged cyangwa se gutyo bashyize muri tableau. Ntiwamenya ngo umuto n'uwuhe ngo umukuru, byakugora, bisaba gushakisha, cyangwa se ntiwapfa kumenya ngo uwisubiyemo n'uwuhe. Rero iyi data array ije kudufasha kutwereka umubare wisubiyemo cyane ni uwuhe, umubare mutoya ni uwuhe, umubare munini ni uwuhe. Icyo tugiye gukora here in data array. The above figures are nothing and data recorded as they occur without any pre-consideration. This presentation of data does not furnish any useful information and is rather confusing to mine. A better way to express the figures in an ascending or descending order of magnitude and is commonly known as array. But this does not reduce the bulk of the data. The above data, when formed into an array, is in the following form. Here I'm going to show you how you can use array. The array is used to show the repeated numbers, the small numbers, the high numbers, and to reduce some confusion. Yeah, as the above statement it has stated. Hano nicyo ndi kubabwira, iyi array is navuze ikiza kudufasha kurinda kuba yawo confusing cyangwa se yagutera urujijo, kugira ngo bino bikwereka umubare wisubiyemo cyane ni uwuhe, wisubiyemo inshuro zingahe, ese umubare munini ni uwuhe, ese ni imibare ingahe. Urabona iremero yose twahise tuyivangura, hanyuma duhera ku mutoya. Umutoya uri muri 30, agakurikiraho 35, agakurikiraho 38, agakurikiraho 40, urabona hakurikiraho 45. Impamvu yagarutsemo kabiri nuko irimo kabiri, mbese urandikura imibare ariko n'uwagarutsemo kabiri ukawugaragaza inshuro wagarutsemo. Ubwo ni byiza ko ubu yandikura. Urabona twageze kuri 50, ubwo yari irimo rimwe 55, urabona twanditse inshuro eshatu. 60, urabona twanditse inshuro ebyiri. 65 tuyandika inshuro hafi zigera mu nshuro esheshatu. Urabona hano icyo dukora mbese no kuyitondeka, warangiza ukerekana n'uburyo yagiye yisubiramo. Nicyo twatwita data array. Ubundi uyitondeka uhereye ku mutoya uzamuka ku munini. The array helps to see are the ones the maximum and minimum value
hano bikwereka umubare muto n'umunini nk'uko nagiye mbabwira. It also gives a rough idea of distribution of the items over the range when we have a large number of items. The formation of array is very difficult and tedious and cumbersome. The conversation shall be directed for better understanding and may be done in frequency distribution. Examples suppose the age of 20 pupils in a primary school are as follow: age to the nearest years: 6, 8, 10, 11, 7, 5, 8, 9, 11, 12, 11, 9, 8, 12, 5, 6, 10, 8, 7, 9. A look through the value shows no order of arrangement. An order of the values shows the following: 5, 5, 6, 6, 7, 8, 8, 8, 9, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 11, 12, 12. The data arranged in this form has number of advantages of the raw data. We can quickly know the lowest and highest value in data. We can easily divide the data into sections. We can see whether any value appears more than once in an array. We can observe the distance between succeeding value in the data. Kuri array idufasha mu mimaro myinshi itandukanye cyangwa se mu buryo bwinshi butandukanye. Urugero rwa mbere, reka turebe kuri iyo example ya mbere. Example batubwiye ngo mu ishuri mu kigo cyangwa se age ya 20 pupils, hari abanyeshuri 20 mu ishuri rya primaire bafite imyaka igiye ikurikira. Hari abafite imyaka 6, 8, 10 kuzamura. Hanyuma ikintu uhita ubanza ugakora gutya bimeze, ntabwo biri arranged. Ntabwo wamenya ngo umutoya n'uwuhe n'umunini n'uwuhe, wisubiyemo kenshi n'uwuhe. Rero ikintu turamanza gukora, turahera ku mutoya. Niyo ho twahise dufata, urabona umutoya uri muri iyo mibare yose ni 5. Cyo 5 n'indi 5 aho yabiri hose nayo ukayishyiraho inshuro irepese mukazishyiramo. Na 6 nuko, na 7 urabona niko twabigenje. Hanyuma twagiye dukora ascending dore ku muto kugera ku munini, ariko buri mubare inshuro wirepesemo twagiye tuwandika. Niba urugero nk'iyo 5 yari irimo 2, 6 irimo 2, 7 irimo 2, 8 irimo 4, 9 irimo 3, 10 2, 11 yari irimo inshuro 3, 12 irimo inshuro 2. Byose uhita wongera kubigarura ari muri data array. Kandi ikindi bita bidufasha kumenya lowest na highest, umubare muto n'umubare munini. Ikindi kadufasha kumenya, bidufasha kuba washyira iyo mibare mu ma sections cyangwa se mu group mu bice. Hanyuma ikindi bita bigufasha gusinga whether any value appears more than once in the array. Bigufasha kumenya noneho imibare yagiye yisubiramo. Ikindi bigufasha kumenya distance iri hagati ya exceeding value in data. Bigufasha kumenya intera iri hagati y'imibare n'indi. Kuko niba wabonye 5 ukabona bahise bashyiraho 6 tugatubona bashizeho 9, bitumenya hagiye habamo intera ingana iki. Hanyuma icyo nicyo nakubwira ku kintu cyitwa data array. Hanyuma reka duhita twigira ku kindi kintu, uburyo dushobora gukoramo arrangement bwa histogram. One of the most convincing and appealing way in which statistical results may be presented is through diagram and graphs. Just one diagram is enough to represent given data more effectively than 1,000 words. Moreover, even a layman who has nothing to do with numbers can also understand diagrams. Evidence of this can be found in newspaper, magazines, journals, advertisement, etc. A histogram is a bar chart or graph showing a frequency of occurrence of each value of the variable being analyzed in histogram that are plotted as a series of
rectangles. Each rectangle is formed with others so as to give a continuous picture, such as graph is also called staircase or block diagram. Iyi histogram idufasha mu kuba muri statistical result cyangwa se turi gupresenta statistic ubushakashatsi bwacu biciye mu buryo bw'igishushanyo muri diagram, mbese n'uburyo dupresentaho amakuru cyangwa se data tuba twabonye mu buryo bw'igishushanyo. Hanyuma ikindi ushobora kumenya, igufasha gupresenta amakuru menshi than words. Mbese aho kugira ngo wandike ibitabo n'ibitabo by'ubusobanuro bw'ibintu uba wakoze, ugira imibare akaba ariyo wifashisha bikakorohera kuruta uko wakwandika ibitabo n'ibitabo uri gusobanura. Ikindi ushobora kumenya hano, iyi diagram ikoreshwa mu buryo bwinshi butandukanye. Uzagenda mubibona mu bushakashatsi bwinshi bajya bakoresha iyi uburyo bwa histogram. Kandi ikindi, iyi histogram ni bar chart cyangwa graph yerekana frequency of occurrence of each value. Frequency cyangwa se buri nshuro ikintu kiba cyagiye kigaruka, iracyerekana, yerekana frequency of occurrence of each value of the variable being analyzed in histogram. Ikintu cyose kiri kuba analyzed kuri histogram buri nshuro cyagiye kigarukamo, iyi histogram iracyerekana. Nicyo cyiza cyayo. Urumva niba ari ibintu byagiye byirepeta, niba ari ibintu byagiye bizamo kenshi, iyi histogram irabikwereka. Urugero, reka mbaho urugero. Bashaka kukubwira ngo ushushanye histogram, baguhaye amadata akurikira cyangwa se imibare ikurikira. Tukajya kuri test score, bakakubwira ngo 24 kuri 30 bafite frequency ya 5, 30 kugera kuri 36 bafite frequency ya 6, 36 kugera kuri 42 bafite frequency ya 8, 42 kugera kuri 48 bafite frequency ya 5, 48 kugera kuri 54 bafite frequency ya 10, 54 kugera kuri 53 bafite frequency ya 4. Ikintu ugomba kunota mu mutwe cyangwa se ugomba kumenya iyo ugiye gukora iki kibazo, ugomba kumenya frequency ijya he. Ubwo yamaze kumenya frequency ahantu ijya, birakorohera noneho ubwo ikiri gice ni test scores, ubwo nacyo uhita ucyongeraho. Muri make ikintu ucungana nacyo ni intera iri hagati y'umubare umwe n'undi. Reka dore muri axis bifite 0, hagati y'imibare yose aba ari 0. Hanyuma ubwo wowe ikintu ukora nk'uko nyibabwiye, urareba ngo 5, 6, 8, 5, 10, niyo washyiramo intera irimo 2 ugashyiramo intera ya 2, kandika ngo 2, 4, 6, 8, 10, 12, nta mubare waza kwibura. Shyizemo iyo ntera, niyo imibare yibuze ugenda ushyiramo bitewe naho uwo mubare ugomba kujya. Test scores zo uzandika nk'uko wazihawe, hanyuma ukagenda uhuza, ukareba ngo 24 kugera kuri 30 bigeze ku 10. Yo ugenda uhuza nk'uko yo wayihawe. Iyo yari iyitwa histogram. Reka turebe kuri interpretation cyangwa se iyo urangije any diagram, ikintu ukora ni interpretation. Interpretation from the figure above, the result shows that the big number of students lies on the range of from 48 to 54 marks. The second class, containing more students, is the class of from 36 to 42 marks with 8 students, while the low number of the student belongs to the class of 54 to 60 marks with only 4 students, and so on. Here what you have to mention is to understand what you did in a graph. But if you are not understanding well how it has been drawn, you may text me through a comment
and you may give me your number, and I can call you, or you may call me on please 250 78 23 13 400s 078 231 3400. It is easy, and may show you through that its number. It is also on WhatsApp. You may contact me, or you may call me through on a video call, and I may show you in an easy way. So let's again. I think this example number 2 is the same as that example 1. That's why it is not necessary to back on that one again. Let's go for the frequent polygon. A polygon, the frequent polygon is a type of a graphic representation which gives us better understanding of the shape of given distribution frequency. Polygons serves almost similar purpose as histogram do, but the frequency polygon is quite helpful for the purpose of comparing two or more sets of data. The frequency polygon are said to be extension of the histogram when the midpoints of the top of the rectangular bars are joined together. The frequency polygon is made. The area of the polygon is equal to the area of histogram because the area left outside is just equal to the area included in it. The polygon, frequent polygon, nabwo ni uburyo bundi dukoresha turi gupresenta mu kintu. Mwibuka ko turi kuri data presentation, niyo topic turi kuvugaho, cyangwa se niyo chapter tugezeho. Rero iyi polygon ikoreshwa kimwe na histogram. Ibyo histogram ikora nayo nibyo ikora, ariko ahantu bitandukaniye iyo ifasha mu guhuza cyangwa se mu gucomparinga two or more sets of data. Niba hari amapoint abiri asa, ho kuyacomparinga birahura kuko umuntu agenda ayahuza. Naho ngaho bitandukaniye. Hanyuma ikintu twareba, reka turebe kuri, for example, urugero. The following data represents the heights of 16 adults and centimeters. Height 140 up to 150, 150 up to 160, 160 up to 170, 170 up to 180, 180 up to 190. On this one, it is responding to another, but the problem is how I opened this node. But I may show it. There's no problem. It is responding 140 up to 150. It is responding to 1. Its frequency is 1. 150 50 up to 160. It is responding to 0. 160 up to 170. It is corresponding to 7. 160 up to 180, it is responding to 6. 180 up to 190, it is responding to 2. Hano kuri polygon twari tugiye kubona urugero nandi kubereka height cyangwa se uburebure bagiye baguha intera kuva ku 140 kugera ku 150 bifite frequency ya rimwe. Nuko ari uburyo nafunguye monote bigafunguka mu buryo butagaragara neza, butari agatablo ako na gutyo. Ndumva wabisobanukiye cyangwa se nabikubwiye bitagucanga. Hanyuma 150 kujya ku 160 bifite frequency ya 0. 160 kujya ku 170 bifite frequency ya 7.
170 kugera ku 180 bifite frequency ya gatandatu, 180 kugera ku 190 bifite frequency ya kabiri. Hanyuma icyo ukora nkuko nakubwiye ucungana na frequency ijya kuri uwo murongo uri horizontal uhagaze w'ibumoso, hanyuma uwo utambitseho hasi uri vertical ujyaho ibindi bintu bitari frequency. Ubwo ikintu turakora ucungana n'intera iri hagati y'umubare n'undi, nubwo even niyo wayandika gutyo upfa kureba neza ko intera ingana. Ubitonde kuhereye ku murongo axis, wera muri axis muri 0, ndi kubona ari kugera kuri 7, wandika kwandika 2 4 6 8. niyo washyira intera ya kabiri nta cyatuma imibare yawe itabonekamo. Hanyuma ubwo kuri frequency byo ugera kuri yo horizontal, hanyuma iyo murongo uri vertical ugashyiraho height. Ano ikintu iri banga wenda nakubwiraho nuko navuze 140 kugera ku 150 niba bikorespondingana na rimwe. Murabona ko point ya mbere iri kuri rimwe, star cyangwa se iyo point bigomba kuba hagati y'140 n'150 nkuko niko babitubwiye niki intera ivuga. No intera ya kabiri 150 kugera ku 160, ubwo urumva point irajyamo hagati biri kuri 0. Hanyuma 160 kugera ku 170 nabyo biri kuri 7. Ubwo icyo umuntu akora ni ukugenda umuntu amenya ngo point ni ukwishyirahe. Nicyo cy'ingenzi umuntu agomba kumenya kuri polygon. N'iki kibazo nacyo ubonye utari kucyumva neza bitewe nuko bikiri kugaragara, ubundi utaracyumvise nibyo nari kukubwira, wampamagara kuri WhatsApp urumva ukora ko aba ari face to face, umuntu arabikwereka ku rupapuro, biba ari ibintu byoroshye. Kuri 07882313 biba ari ibintu byoroshye cyane. Cyangwa se niyo wajya muri comment, dukoresha imbuga nyinshi nkoranyambaga ziri mu mazina ya National University Rwanda. Iri somo rizaca kuri National University Rwanda. Ubwo uramutse ugiye muri comment ukambwira ko iyi polygon utayumvise kuri example ya polygon, nagufasha nakora screen recording cyangwa se nkakora mu buryo bwinshi butandukanye, uretse ko hagiye no gusohoka n'ama videos abisobanura neza. Ariko uramutse ubonye utari kubyumva, you can contact me, nta kibazo. After bringing the result, you have to interpret from the polygon above. Many persons are between 160 up to 170 centimeters, while 150 to 160 centimeters we do not have any person. The second class is of 160 to 170 with the 6 persons and so on. That is what we call polygon. Let's go for bar graph. Bar graph is a very frequent used graph in statistics as well as in the media. A bar graph is type of graph which contains rectangles or rectangular bars. The length of these bars should be proportional to numerical value represented by them. In a bar graph, the bars may be plotted either horizontally or vertically, but a vertical bar graph, and also known as column bar graph, is used more than a horizontal one. The triangular bars are separated by some distance in order to distinguish them from one another. The bar graph shows comparison among the given categories. Mostly horizontal axis of the graph represents specific categories, and vertical axis shows the discrete numerical value. Ubu nubundi busobanuro cyangwa se nubundi bwoko bw'igishushanyo bwitwa bar. Bar rero nabwo bukoreshwa muri statistics cyane cyane muri media.
nko mu itangazamakuru. Rero yo ikoreshwa mu buryo buri rectangular, hari bar zitwa rectangular nyine. Nazo tugiye guhita tubona urugero murebe uburyo rectangular ziba zimeze. Length of this bar should be proportional. Hano noneho uburebure bw'izo bars ziba ziri proportion, so tugomba gushaka uburyo zaba zingana. Hanyuma kuri numerical value represented by them zigomba kuba hari ukuntu zingana. Ikindi wamenya uretse kuba zitangana nuko ziba plotted cyangwa zishyirwaho mu buryo buri horizontal cyangwa se vertical, ari ubuhagaze cyangwa se ubutambitse. Ariko vertical bar graph izwi nka column bar niyo ikunda gukoreshwa cyane kuruta horizontal. Ubwo vertical nyine ni muri buriya buryo butambitse. Hanyuma iyi rectangle bar iba separated by some distance, nyine haba harimo intera igenda bitandukanya kuva kuri imwe ugera ku yindi. Hanyuma bar ikerekana comparison among given categories, nyine yerekana igereranya cyangwa se igereranywa ri hagati y'ama categories atandukanye cyangwa se ibyiciro bitandukanye. Ikindi kintu ubu nashobora kumenya hano, reka turebe urugero birahita bitworohera kubyumva. Hariho saving na number ya employees cyangwa se frequent. Saving and number of employees 105, 109. Iyo number employees nuko iyi system yabifunguye mu buryo butari proper, butameze neza. Saving ni cyangwa se ama percentage niyo 20, 30, 40, 50. Bityo ndi kubara manuka. Hanyuma number employees cyangwa se umubare w'abakozi ari wo frequent ni 105, 199, 29, 70 na kangahe. Ubwo hano nkuko mubizi ereba frequent niyo ureba ukayishyira muri uyu murongo w'ibumoso uhagaze, hanyuma ibindi ukabishira ku wundi murongo usigaye. Ubwo n'uwo ubwo nushyira kuri uyu murongo utambitse, ubwo na n'ubundi iyi ngiyi ukuntu ikora igiye gukora nka histogram. Gusa hano naho urabona dukoresha bar, no kuri histogram naho akora haba harimo intera, naho haba tugiye kumera nk'abagiye gukora bar chart. Rero ku muntu uzi histogram ntabwo iyi bar chart yakunanira, cyangwa se ku muntu wamaze kumenya ngo where to place niho gusha frequent, ubundi ucungana na frequent. Iyo frequent wamenye umurongo ushyirwaho rwose ntago ubu ukiri kuri level yo kunanirwa uburyo bwo gukora illustration cyangwa se bwo presentinga aya manuza aya ma data. Ubwo nuvuga ngo ugomba kumenya ikintu cyitwa data presentation, niko iri mu buryo bwinshi. Ushobora gukoresha bar chart nk'uko twabonye, histogram wayikoresha, ushobora gukoresha polygon, ushobora gukoresha ni picture tugiye kugeraho. Another one, it's a P chart or circular diagram. In such diagram, both the total and the component parts of the sectors can be shown. The square of circle is proportional to the square of its radius. A circle graph is also known as P graph or P chart. It is called so since it is similar to slice of a P. A P graph is defined as graph which contain a circle which is divided into sectors. The sectors illustrate the numerical proportion of the data. Geometrically, it can be seen that the area of sector of a circle taken radially it is proportionally
to the angle at its center. It is therefore sufficient to draw angle at the center proportional to the original figure. This will make area of sector proportionally to the basic figure. For example, iyi p-chart ni urundi rugero dukoresha turi kudisplayinga data cyangwa se turi gupresentinga data, aho nayo ni diagram nk'uko nabibabwiye aba ari igishushanyo, ariko iyo igizwe ni sako cyangwa se ni uruziga aho igaragaza nyine proportion nyine ya square cyangwa se of its radius, yerekana buri gice percentage gifite cyangwa se buri gice share cyangwa se uruhare rwacyo cyangwa se umugabane wacyo Circle graph ishobora kwitwa sako cyangwa se ikitwa p graph cyangwa p chart. Yitwa gutyo kubera ko it is similar to slice of p. Impamvu yitwa gutyo nuko ari uruzeru ni p cyangwa se slice. A p graph is defined as a graph which contains circle which is divided into sectors. Ikindi ibifite sectors cyangwa ibice tuba twayigabyemo igice nyine kugira ngo tuzerekane ngo uyu afite 20%, uyu afite 1%, nk'ibyo ngibyo. Hanyuma reka tujye kuri example. For example, let the total be 1,000 and one be of the component be 200s. Then the angle will be 200 over 1,000 times 360, which is equal to the 72 degree. Rero n'urugero twari turi kureba aho twari tuvuze ko dushobora kudrawinga angle muri center cyangwa se hari n'ukuntu dushobora gucalculatinga cyangwa se gukora p chart twifashishije angle cyangwa se angle. Hari formule twifashisha iyo dushaka gucalculatinga iyo haje ibintu bya angle cyangwa se ni iby'inguni cyangwa by'imfuka bitewe n'ikinyarwanda ukoresha, aho dufata component tukagabanya total tugakubana 360 ya angle turi gukorera, naho iyo ari kuri percentage ubwo turakuba n'ijana. Reka tubirebe ku rugero ruri hasi ruri munsi y'iyo ngoro. Example 2, a family's weekly expenditures on its house mortgage, food and fuel is as follows. Expense and it is in dollars. Mortgage 300, food 225, fuel 75. Draw a picture to display this information. Uru n'urugero bari baduhaye bakaguha kugira ngo reka tuvuge ko abantu bakoresha dépense ingana gutya cyangwa se amafaranga bakoresha, akakubwira wenda nk'amafaranga bishyura inzu, bakakubwira amafaranga ajya mu mafunguro, bakakubwira n'amafaranga ajya mu bicanwa, bakakubwira ko ay'inzu wenda ari amadolari 300, ibiryo 425, fuel ibicanwa ari 75. Iyo bakubwiye ngo ukore p chart ntabwo uza ngo uhite ufata iyo 300 ngo uhite ukora uruziga uhite ubishyiramo byose. Oya, turabanza dushake percentage ya buri kintu, kuko kugira ngo bitworere gushyira muri iyi p chart bisaba ngo tube dufite percentage ya buri kintu. Turashaka percentage, hanyuma twabonye formule ko dufata component ugabanyije total, ubwo niba ari percentage turete dukubana percentage, ntabwo turakubana angle. Ubwo dufate iyo 300 turashaka ya mortgage 300 tugabanye total, ufashe iyo 300 tugateranya 2 2 5 gateranya 75 byabyara 600. Turafata 300 tugabanyije 600 dukube n'ijana, ubwo ni kuri mortgage. Nitugera kuri food turafata 225 tugabanye 600 dukuba ijana ngo tubone kuri food ni ngo ni kangahe.
kuri fuel turafata 75 tugabanye 600 dukube n'ijana, ubwo byose niko twabicalculatinze. Hanyuma ubwo mortgage twabonye ko ari 50%, hanyuma kuri food tubona 37.5, kuri fuel tubona 12.5. Kudrawinga P chart ubwo ushushanya cyangwa se ufata sako ukayishyiramo percentage parts, hanyuma warize ukalocating. Ufashe uruziga rwose rufite 100%, rugabanyamo ibice niba ari 50 ubwo ni 1/2 cy'uruziga, hanyuma ibindi bice ubihe umugabane wacyo. Iyo niyo bita P chart. It is simple to read a picture. Just look at the required sectors representing an item or category and read off the value. For example, the weekly expenditure of the family on the food is 37.5 of the total expenditure measured. A P chart is used to compare the different parts that makes up a whole amount. Example 3, the numbers of students who used the different methods of transportation as follow. 40 go by bus, 25 go by walk, 20 go by bicycle, and rest 50 go by car. Draw P chart. We are going to draw a P chart in this question. One, you have to understand that, or you have to make sure that everything is in a percentage in order to allow you to divide it according to the percentage, because all P it has 100%, and when we're going to divide the shares, it is a must to be in a percentage also. That's why this our P, it has 100%, and we will just divide according to its share or its percentage. Like the 40, there is a school bus, it has a great share, and 50 as a car, 20 as a bicycle, and 50 as a walk. In an interpretation diagram shows that the big number of students use school bus as the method of transportation with 40, and also on the second position you have student walking with 25, while the last two methods are bicycle and car with 20 and 50 respectively. That was a P chart or P graph. Line graph. A line graph is a kind of graph which represents data in a way that is series of points to be connected by segments of straight line. In the line graph, the data points are plotted on the graph, either joined together with the straight line. Example, let us see the sales of clothes shop in Zanzibar. There is a sales, there is a year or years. In line graph ni uburyo bundi dukoresha turi gupresenta data, aho dukoresha line cyangwa se imirongo. Ubwo icyo ugomba kumenya hano, igiye gusa na polygon ho gato, ahantu biraza gutandukanira. Line ho ukoresha umurongo, line ukoresha umurongo, mu gihe ari kuri polygon naho ukoresha umurongo. Ariko hano icyo umuntu acungana nacyo, izina rirakonta. Hari ushobora no kuba cyangwa gukoresha utudash cyangwa se wenda nk'umurongo ucagaguye, yes it's okay, ariko ukerekana kari polygon, iri muri system ya polygon. Ariko hano iraza guhura n'indi yitwa point. Ushobora kuyigusobanura nk'uburyo buyana point naho dushiraho aga point nubwo tudahuza, ariko hano kuri line ho turahuza. Line bisobanuye umurongo, nayo ucungana na frequent. Nkuko nababwiye frequent rero yari izo cells, hanyuma ku murongo uri vertical utambitse
dushyiraho years cyangwa se imyaka. Ubwo iyo niyo yitwa line, ni umurongo. Hanyuma icyo ukora imirongo nk'uko wabibwiwe cyangwa se nk'uko izina rya graph ryitwa. And again there's another which is called point or scatter graph. This method helps in simplifying the study of relationship between two variables diagrammatically. For each pair of observation of two variables, we put dots in the plane. There are as many dots in the plane as the number of paired observation of two variables. The direction of dot shows the scale or concentration of various points. Ubu ni uburyo bundi bukoreshwa bwitwa points. Urumva point cyangwa se akadomo cyangwa se scatter. Ubu buryo bukoreshwa mu gusimplify the study of relationship between two variables. Buhuza nabwo uburyo bubiri mu buryo bw'igishushanyo, cyangwa se buhuza amapoint abiri, cyangwa se niba hari data ziri mu bwoko bubiri bidufasha kuzigereranya cyangwa se no kuba twazihuza no mu buryo bw'ibishushanyo. Tukwereka aho zihuriye ku buryo buri pair ya observation of two variables. Ubwo niba hari two variables bigufasha kugenda uzihuza. Buri variables ihura none dukoresha dot hanyuma dot ubwo abazi mu Kinyarwanda ubwo na akadomo, reka tubifate nk'akadomo cyangwa se nk'agastar. Ubwo rero nicyo umuntu ashobora kuba yayivugaho. Hanyuma reka turebe urugero. There's observations on temperature and number of ice creams are sold in a given supermarket. Temperature and number of ice cream. Here what you have to look for, you have to look for a frequency, and what you call a temperature. Look on the graph on this answer. There is a number of ice creams sold in horizontally, and vertically there is a temperature. What you focus on or what you do based on? You look 21, it's a 70. 26, 86. 50, 50, it's a 50. 15 is a 50. 24 is 80. 18, it's 58. 29, it's 96. 26 is 66. 27, 92. 23, 74. 17, it's 54. 30, it's 100. 19, it's 62. What you have to look, it's you look on temperature and on ice cream, and you put a star where it is joining, or the point that is joining them. Nicyo turi kuganiraho hano kuri ureba kuri temperature no kuri number ya ice cream zawe sold. Ubwo umubare w'ibintu byagurishijwe niyo frequency, niyo turaza dushyira mu gice cya frequency. Hanyuma temperature ijye kuri uwo murongo utambitse. Uwo murongo uhagaritse harajyaho umubare wa za ice cream zagiye zigurishwa. Ubwo icyo ucungana nacyo ni ukugenda ureba ahantu bihuriye. Nicyo cyiza. Niyo point ya mbere ivuga ko ku mubare wa ice cream birefite hagati ya 50 na 10 na kanga. Ubundi hano nta bwenge burimo. Wowe icyo urebaho cyambere na ahantu biri guhurira kugira ngo bitaza warangiza kureba ahantu biri guhurira ukibuka kurashaho ka dot gusa. Nta bintu byo gushyiraho umurongo, nta bintu byo gushyira iki utaza gushyiraho umurongo ugashaka kubyita line cyangwa se bakagira ngo ni polygon wari gukora. Ndumva aricyo the interpretation
This scatter diagram above shows that there is a positive relationship between temperature and ice cream. So where the higher the temperature is, the more ice cream sold. Thank you for being with me. I'm lecturer L Nation. That was chapter 2. In chapter 3, we shall look on measure of central tendency and dispersion. This is a National University Rwanda. Thank you.